Ngira dusengane, we mu mama wibungenze, aho uri hose, waba uri mu ibarabara, waba uri muri bisi, waba uri kugenda n'amaguru, waba uri mu isoko, aho uri hose uzamura ishimwe imbere y'Imana, ushyire ikiganza cyawe ku mbanyi kugira dusengane mu izina rya Yesu Kirisito. Imana mushobora byose, Imana ihambaye, Imana itanga urubyaro, turaje kugushima Mana nzima, turaje kugushima Mana nzima. Twibutse imirimo yawe Databuja mwiza, twibutse ko ari abadafise urubyaro Databuja, bari mu marira, bari mu gasuzuguro, twibutse hahandi baryama mu maganya. Niyo mpamvu Databuja tuzanye amashimwe imbere yawe, tuzanye amashimwe. Erega Hana yaragushimye, aravuga ngo nta yindi mana imeze nkawe, ngo nta kindi gitandara kime. Oh haleluya! Imana ishobora byose, uyu munsi turazamuye amashimwe. Nyene icubahiro mushobora byose, turagushimira igitangaza wakoze, turagushimira kubwo uyu mugisha washyize muri iyi mbanyi. Mu izina rya Yesu Kirisito, ndasenganye n'umumama wese wibungenze, Databuja aragushima. Iki kiganza ashize ku mbanyi, uhagarike ibitameze neza byose, ibyifuza ko umwana atamera neza, mu izina rya Yesu turabivumye. Turirukanye ama avortement, turirukanye ama douleurs mu izina rya Yesu Kirisito. Uwumva ama douleurs ahagarare, uwumva mu nda hatameze neza bihagarare, umwana ahindukire neza mu izina rya Yesu Kirisito. Turatuye inkomezi ku mwana, turatuye ku bushobozi ku mwana, umwana akure neza, ibice bye byose, umubiri we wose umere neza, imitima yugarwe, bavuke bafite imitima yugaye, bavukane abana b'umugisha, abana bameze neza. Nyine icyubahiro, turazi ko ari wowe ubitanga, kandi umugisha utanga nta mubabaro wongereho. Mu izina rya Yesu Kirisito, ndasengeye umumama aho ari hose, yumva impinduka muri we, yumva changement muri we. Mu izina rya Yesu Kirisito, bamarayika bamanuke, bamarayika bakikuza imbanyi yiwe, bamarayika bakikuza umwana mu nda, bamusigasire aho agiye hose agendane sécurité, aho agiye hose agendane sécurité y'ijuru. Mu izina rya Yesu Kirisito, turazi ko ibihiga abana bari mu nda ari byinshi, turazi ko abashaka ibitambo ari benshi, turazi ko Satani araba agira ifuhe ku bana. Mu izina rya Yesu Kirisito, iyo migambi mibi yose turayanze, turayanze mu izina rya Yesu Kirisito. Umumama amererwe neza, umwana amererwe neza. Turatuye kuvuka neza kw'aba bana mu izina rya Yesu Kirisito. Iyi ni ingabire nziza utanga mu muryango, iyi ni ingabire iruta izindi ku isi, ni ukurutanga. Nyaguhora ku ngoma, hagarara kuri aba bana bari muri iyi nda, aba bahungu n'abakobwa bazogukorera, aba bahungu n'abakobwa bazokuvugira, aba bahungu n'abakobwa. Yo Yesu, nuhabwe icyubahiro. Erega n'aba babyeyi bazogushima, aba babyeyi bazovuza impundu, aba babyeyi bazotanga amashimwe, aba babyeyi bazavuga ubuhamya bw'ibyo wabakoreye. Habwa icyubahiro nyaguhora ku ngoma. Mwemyeramanuka bamarayika. Oh haleluya! Urakoze Mana, urakoze uburinzi utanze ku babyeyi, urakoze uburinzi utanze ku bana babo. Mu izina rya Yesu Kirisito, turagushima kuri Imana y'inyamaboko, turagushima kuri Imana dusenga ikatwumva, turagushima kuri Imana y'impuhwe n'imbabazi. Yo haleluya! Ndagushimye Papa, ndagushimye nyaguhora ku ngoma ku gitangazo ukoze, ubu burinzi uhaye aba babyeyi bafise imbanyi. Oh, iki gikuriro uhaye aba bana bari mu nda, mu izina rya Yesu Kirisito, ndaguhaye icyubahiro. Uri Imana ishobora byose, uri Imana igira neza, uri Imana yikwije ubumana bwose, nta yindi Mana imeze nkawe. Uri Alufa na Omega, uri intangiriro n'iherezo. Akira amashimwe nyaguhora ku ngoma, akira amashimwe. Haleluya, haleluya! Umumama wese aho uri, wumve ko wakiriye abamarayika, wumve ko wakiriye izindi nkomezi, wumve ko wakiriye kumererwa neza, wumve ko uzibaruka neza, wowe n'umwana mukazabaho mu izina. Rya Yesu Kirisito. Imana yacu ni inyarukundo, Imana yacu ni inyembabazi. Haleluya! Iburizamo imigambi ya Satani, iburizamo ibyiyumviro bya Satani, ikabigenza neza. Haleluya! Mana ishobora byose, turagushimye, Uwera wa Isiraheli. Turagushimye kubanye n'umumama wese, turagushimye kubanye n'umuryango wose, ubanye n'abapapa. Erega uratwengeje imiryango, amashimwe abaye menshi, uhabonetse abana b'umugisha. Ni mu izina ryawe Yesu tubigusabye twizeye. Urakoze Mana. Haleluya, haleluya, haleluya! Urakoze Mana kuri izi ngabo z'ijuru zimanutse zigiye kurinda. Oh, aba bana bari mu mbanyi, ntuhabwe icyubahiro nyaguhora ku ngoma, mu izina ryawe Yesu, amen.